Reka rero nongere ngo ikaze wahisemo EM Sport TV ko ariho uzajya uvoma amakuru y'imikino, yaba ama interview, abatoza, abakinnyi, abasportif batandukanye, ibyo bagenda bavuga, yaba highlights z'ama match n'ibindi byinshi ubisanga hano kuri EM Sport TV. Hanyuma reka mwibutse ko wakoze subscribe, nkushimira cyane, ariko niba utarakora subscribe nta kindi usabwa uretse gukanda ako kamenyetso gatukura kanditseho amagambo subscribe hasi, amagambo y'umweru muri ako karango gatukura subscribe, hanyuma ukandeho rwose kugira ngo ujye ukurikira amakuru neza. Hanyuma hirya urahabona inzogera imeze nk'iriya yo kukiriza, ariko nakazogera gatoya ugakandeho kugira ngo notifications cyangwa se muri telefone yawe, muri machine yawe tubona karango kakwereka ko video tuyishyizeho uyibona uri uwa mbere, abantu batazakubarira inkuru ngo jya kuzishaka kuri EM Sport TV, nyamara nawe ufite ubushobozi bwo kuba iyo nkuru iwayibonera yagusanga iwawe. Uyu munsi twabateguriye urutonde rw'amakipe 10 muri siporo zitandukanye yambara neza hano iwacu mu Rwanda, haba mu mupira w'amaguru, muri basket, muri volley, muri cycling, mu koga, amakipe 10 yambara neza hano mu Rwanda. Kwambara neza icyo twagendeyeho tubakorera uru rutonde rw'amakipe 10 yambara neza, ni amakipe yambara kweri ukabona ni ikipe iri smart kuva hejuru kugeza hasi. Donc no kuvuga ngo ni ikipe yambaye umupira, ikabutura, isogisi, byose ari marke, ari company izwi yambika iyo kipe, bona ari ibintu kweri bisobanutse bitarimo kavuyo. Reka twerekeze ku mwanya wa 10 uru rutonde rwacu rw'amakipe yambara neza no mu Rwanda. Turahasanga ikipe y'umupira w'amaguru, ikipe ya Bugesera Football Club, Bugesera FC, ikipe hari mu karere ka Bugesera rwose. Abanyabugesera bayibuze muri uru rutonde rw'ikipe, ubona kweri zambaye ariko zitaye ku myambarire yazo, sinzi ko wakiranuka nabo. Bugesera FC rero ikaba yambara kenshi na kenshi, iyi kipe uzakunda kuyibona hariya mu karere kayo, cyane ko ni ikipe banafite agastade rwose baba bagomba gukoresha. Asanga bambaye rero imyambaro ya orange, ibara rya orange, hanyuma akabaho uturongo tw'umukara, amakabutura nayo ya orange. Niko uzasanga iyi kipe ikunze kuba yambara. Bugesera zasanga nta kujagarara mu kijyanye n'imyambarire. Kipa mu gardien umuzamu afite imyambaro ye, ntabwo ari ukuvuga ngo gardien w'abazamu yambaye Real Madrid cyangwa se yambaye umupira wa Iker Casillas cyangwa indi kipe ari yo yose. Ni Bugesera uzabona muri iyo myambaro ya orange isa neza. Ikaba ku mwanya wa 10 rero. Ku mwanya wa 9 turahasanga ikipe y'igihugu y'umukino w'amagare. Iyi ngiyi nayo iri ku mwanya wa 9. Ikipe y'igihugu y'umukino w'amagare bazayibona muri Tour du Rwanda cyangwa se igihe yasohokeye igihugu, nayo rwose mu birango by'igihugu, ariko n'abaterankunga barimo za Rwanda n'abandi bagiye batandukanye, uzasanga ari ikipe iri smart. Gusa nayo akabazo kayishyira ku mwanya wa 9, noneho urasanga ishobora no kubikarusha Benediction, kuko harimo bamwe bakinnyi baba bagiye baturuka hanze. Nicyo kintu nagarutseho cyaga cyangwa se n'isogisi, usanga umuntu yambaye isogisi, kuko mu magare buri kantu kose kaba kagaragara cyane. Iyo ga wenda ugasanga ni umukinnyi wiviriye muri, fata urugero Derico Marseille, ni urugero ntanze, simvuze ngo niko byagenze, ariko ugasanga ndayambara iyo ga cyari ryo sogisi. Ariko uzasanga ikipe y'igihugu umukino w'amagare nayo ni imwe mu makipe asa neza pe, tajya gira ikibazo cy'ibikoresho, yaba yasohotse yabiri hano mu Rwanda, ubona ko ni ikipe nayo isa neza. Iyo ngiyo rero ikabibarizwa ku mwanya wa 9 muri uru rutonde rwacu mu makipe yambara neza muri uyu mukino w'amagare. Hanyuma ku mwanya wa 8 turetse tugaruka mu mupira w'amaguru. Ku mwanya wa 8 turasanga ikipe bita Etincelle Football Club, ikipe yari mu karere ka Rubavu. Etincelle rero ikaba yambara imyambaro y'umutuku, akenshi n'ibara ry'umutuku n'umweru. Etincelle rero by'umwihariko kuri injiro tuvuganira imirambikwa n'uruganda rwa Erea. Etincelle itaragize ikibazo cy'imyambarire, uzasanga yambaye iyo myambaro y'umutuku n'umweru, niyo mabara rwose ikipe iri hariya iwabo mu karere ka Rubavu baba bambaye bakiriye amakipe. Ariko ikanaba na Etincelle izakwereka umwambaro iyo yasohotse hanze yayo rwose. Etincelle utazavuga ngo yambaye
ya myambaro. Navuga ko batangiye kwambara neza cyane ubwo bari kumwe n'uruganda rwa cyangwa se n'umufatanyabikorwa wa Fezabet rwose. Tense rero ikambara iyo myambaro, hanyuma yaba yasohotse ifite imyambaro y'umuhondo, bafite imyambaro y'umuhondo n'uturongo tw'umukara, ariko n'umuhondo full kuva hasi kugeza hejuru. Kabona umuzamu afite imyambaro ye, na nibagiwe icyo kintu. Umuzamu, ari amakipe usanga umuzamu yambaye mu kajagari bihabanye n'iby'abakinnyi. Tense rero nuko imeze. Akabazo yari ifite kari aka training cyangwa se iyi myambaro wambara uri kuri bench. Etincelle cyarakemutse, Jacques Tuyisenge yarabafashije abaha iyo myambaro wambara uri kuri bench. Ni ikipe kweri nk'uko bigaragara iri smart. Hanyuma ku mwanya wa 7 kuri uru rutonde rwacu hazaho ikipe y'umukino w'amagare, na yindi bakaba bayita Benediction rero ikipe y'umukino w'amagare yambara neza. Kubera iki? Kubera ko ugiye ku ngofero abakinnyi bambara, ugiye ku z'umweru, ugiye kuri rinete zayo abakinnyi baba bambaye babasiganwa ku magare, hanyuma udupira tw'umweru turiho ibirango by'abaterankunga, ariko tukabamo na tumwe mu tubara tugize ibendera ry'igihugu, harimo tubara tw'icyatsi n'umuhondo. Hanyuma kandi bakagira amakabutura y'umukara, kenshi niyo uzasanga bambaye nayo ariho ayo mazina y'abaterankunga. Inkweto z'umweru, dusogisi tw'umukara na gants baba bambaye, ko murabizi abanyonzi b'amagare baba bambaye gants z'umweru. Ni ikipe iri smart, ariko igituma iri ku mwanya wa 7 ni uko rimwe na rimwe ushobora kuzabona nk'umukinnyi yambaye nk'isogisi wenda rya Dimension Data, cyangwa se yambaye gants y'indi kipe. Ako ngako naho kajya kabamo, ariko muri make ni ikipe ibiberewe. Umwanya wa 6 haraza ikipe benshi ndabizi hari abo dushobora kutumvikana bavuga bati ntabwo ari uwo mwanya yakabaye iriho kuko ifite abakunzi batari bake. Gusa turababwira impamvu iri ku mwanya wa 6. Ku mwanya wa 6 hari ikipe ya APR Football Club, ikipe y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Ya APR FC rero twayiteretse ku mwanya wa 6. Kubera iki? Yurebye ibara ry'umukara n'umweru, bafana bayo rwose ntibatinya kukubwira ko ari sawa, nta kibazo, cyangwa se ikipe iba yambaye neza bubona ikeye, kuko ni imyambaro iba yaguriye mu nganda rwose zimeze neza, ubona ko nta kibazo. Ariko igituma yisanga kuri uyu mwanya, uzasanga APR ubajije umufana wayo ukamubaza ute se APR iri mu rugo iba yambaye gute iyo yakiriye umukino, ya match APR yakiriye, ese iyo yasohotse iba yambaye gute? Na APR ifite imyambaro myinshi igera muri ishobora no kubirenga 5, ariko ugasanga nta smartness nyine mu kuvuga ngo yiraha iba yambaye gutya yiraha. Hanyuma ikindi kandi kuri utwo tuntu tujyana no kuba smart, ni kwanga umukinnyi mushya muri ekipe gwita isakorerwa umwambaro ku kanya wiwe. Donc ntabwo navuga ngo kuko yo hatariho amazina, n'ubundi bashobora gukoresha nimero zitandukanye bakaba umuhereza, ntacyo bitwaye. Ariko cyabura amakana, ariko ni ikipe abakunzi bayo baba babona bavuga bati iyo yambaye umweru ni Inyange. Ishobora no kwiyambarira umukara wose furu, ifite imyambaro imeze nk'iya Croatia. Uyu munsi ushobora kuyibona yambaye imyambaro ya Nike rwose, ushobora kuyibona yambaye, ejo ukabona yambaye urundi ruganda. Nuko nguko nta mujyo runaka ushobora kuba wavuga ku ruhande rw'ikipe ya APR. Ariyo mpamvu rero ya APR twayishyize ku mwanya wa kangahe? Wa 6 rwose. Abakunzi bayo baze kwihangana, ndabizi bamwe nitubyumva kimwe baba bavuga bati ikipe yacu iba yambaye neza. Ibyo bindi rwose twebwe ntabwo tubizi, ariko muri rusange nuko nguko byifashe ku ruhande rw'ikipe ya APR. Ku mwanya wa 5 haza ikipe ifite abafana benshi mu mukino w'intoki wa basketball, ni ikipe ya Patriot rero niyo twasanze ku mwanya wa 5 mu makipe yambara neza akaberwa hano mu Rwanda, ariko akanita ku myambarire. Ntabwo ari ukuberwa gusa, ahubwo tunarebera hamwe niba koko nyirizina iyo kipe uko tuvuga ku myambarire ari nako iyo kipe iba ibyitaho, bisa atari ugusa neza
ngo urebe ngo iri bara ni ryiza, ahubwo ukanavuga uti ese ikipe mu magambo make ikipe yaba yambara ifite kampani yambika, ikipe ntabwo ibihindagura buri munsi uko byiboneye, igira umwambaro yambara. Iyi Patriote rero akenshi uzayibona yambaye imyambaro y'umweru, nimero zandikishije umukara, dusengre tw'umweru turiho uturongo tw'umukara aha ku bitugu, hanyuma n'amakabutura y'umweru. Niyo myambaro yabo Patriote inanditseho rwose izina n'ibirango bya ekipe. Hanyuma akaba nubwo bambara imyambaro y'umukara rwose, iyi ngiyi nayo bajya bayambara inanditseho iryo zina rya Patriote. Hanyuma bakagira imipira, bafite imipira y'amaboko maremare, y'ijosi ryegereye y'umukara yanditseho Patriote. Hanyuma ikipe ya kane kuri uru rutonde ni ikipe bita UTB Volleyball Club. Ikipe ya UTB iza ku mwanya wa kane. Kubera iki UTB twayishyize ku mwanya wa kane mu makipe yambara neza? Ni ikipe yambara amabara y'icyatsi, uzasanga bambaye cyane amabara y'icyatsi, by'umwihariko nko muri sezo ishize uzasanga ari ikipe yambaye ayo mabara y'icyatsi. Nyuma hakazamo akantu k'umuhondo ni no mu birango nyine bya kiriya kigo cyangwa se iriya University ya UTB. Ni ikipe rero yambara neza iyo myambaro yabo y'icyatsi hose, imipira y'icyatsi, amakabutura y'icyatsi n'amasogisi y'icyatsi. Hanyuma ni ikipe uzasanga biriya bikoresha aba volleyeri bambara ku mavi. Ni ikipe mbere y'uko se zitangira imurika abakinnyi n'imyambaro yabo bazaba bambaye, atari ibintu ubona ko bibagwiriye. Iyi UTB ifite izo tracksuit cyangwa utwo training baba bambaye hanze y'ikibuga, ukabona ko iki cyatsi cyabo ni ikipe kuva hasi kugeza hejuru, ubona ko ntabwo ari bya bindi umukinnyi uyu yiyambariye ibi, yiyambariye gikampani, uyu yambaye biriya. Uzasanga ari abasore bari smart cyane. Ku mwanya wa gatatu w'urutonde rwacu rw'amakipe yambara neza yita ku myambarire, ubu ubona ukavuga uti ikipe iri smart nta kajagari mu myambarire, ni ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru mu Rwanda, Amavubi. Niyo iri ku mwanya wa gatatu. Amavubi rero cyatumye tuyashyira ku mwanya wa gatatu mu makipe yambara neza. Amavubi nayo guhindura umwambaro buri mwaka biragoye, ibyo binatuma iri ku mwanya wa gatatu. Ni ikipe abantu bavuga bati yakabaye yambaye neza ku buryo butandukanye, kuko ni ikipe y'igihugu yakabaye yihariye. Nta kibazo cy'amafaranga igihugu gifite ngo babuze amafaranga yo kugura imyenda, ariko rimwe na rimwe bijyana n'ibitekerezo. Ariko Amavubi cyatumye tuyashyira ku mwanya wa gatatu. Mu myitozo uzasanga abakinnyi bambaye imyambaro imwe, amasogisi amwe, ariko nubwo hatajya haburamo utubazo, ugasanga wenda umukinnyi yagezeyo abuze nimero ye asanzwe akoresha, yikoresheje y'undi muri match. Ni ikipe kuri ubu ngubu iri kumwe n'uruganda rwa Erea, yagiye ibana n'inganda zitandukanye. Ni ikipe umuntu atatinya kuvuga ko nayo iri mu makipe yambara neza, nubwo hataburamo utwo tubazo, ariko ni ikipe ubona ko ikeye. Barahinduranya ariko ntabwo bahindura kuri sezo. Ni ikipe Amavubi uta predicting uretse kuvuga ngo adversary bakinnye ngo iraba yambaye umwambaro mu mabara rero y'igihugu, umuhondo ndetse n'icyatsi n'ubururu. Ni ikipe iba yambaye neza. Impamvu iri no kuri uyu mwanya ni amakipe cyangwa se amakipe y'ibihugu, uzasanga Amavubi y'umupira w'amaguru ariyo akungahaye ku myambarire, mu gihe izindi hari n'izitizanya, ari ikipe z'igihugu imwe igatiza izindi rwose bakambara imyambaro, abandi basohokanye, abandi bakayudirana indege. Amavubi rero ari kuri uwo mwanya. Nyuma ku mwanya wa kabiri, ashobora kwibaza uti ku mwanya wa kabiri ubwo ndabizi bamwe bagize amashyushyu batese baracyari mu mupira w'amaguru, mugiye hehe? Ku mwanya wa kabiri ntabwo hari ikipe yo mu mupira w'amaguru, hari ikipe ya Reg Basketball Club. Reg Basketball Club ni ikipe yambara imyambaro y'umutuku n'umweru, niyo myambaro ikipe yambara. Kuzasanga rero n'akantu k'umukara cyane n'imyambaro y'umutuku. Iyi kipe rero y'iki kigo gishinzwe ingufu n'amashanyarazi hano mu Rwanda,
Rwanda Energy Group rwose uzasanga iyi rege kenshi yambaye iyo myambaro y'umukara cyangwa se umutuku cyane cyangwa se umukara cyane, n'umutuku n'umukara niyo myambaro yabo. Ni ikipe rero yambara neza kubera icyo umutuku wawo uzasanga sengre wenda umusore nkashobozwa byose n'umukiza yambaye uzasanga ariyo nkangandu bienvenue yambaye, uzasanga rwose matraining barayafite meza. Ni ikipe ikeye, ni ikipe ureba kweri kavuga uti iyi kipe yambara neza. Ni ikipe inafite iyo myambaro nyine itandukanye, ntago bahora muri uwo mwambaro umwe, bafite amabara atandukanye nko mbibabwiye. Hanyuma hejuru y'icyo ngicyo muri basket murabizi amakipe yakunze kwambara imipira, bafite imipira y'umutuku imeze nk'amaracoste bambara hanze, ishobora nayo gukoreshwa nk'utwo training cyangwa se ni wa mwambaro umukinnyi aba yambaye sengre abakeneye igihe avuye mu kibuga kujya hanze akambara wenda umwambaro utuma agumana ubwo bushyuhe nk'ubwo akuye mu kibuga atajya kuri bench ngo yicwe n'imbeho. Bafite rero imipira ya Lacoste, bafite ama training, ibyo byose ni ibya rege. Uzasanga n'ubundi abafana bambaye imyambaro ya rege muri stade, si benshi ni bake ariko uzabona abantu bambaye rege aho ngaho imyambaro imeze nk'iya ekipe, bivuze ko ekipe iba yaranatumije imyambaro myinshi. Iyo ngiyo rero ni rege iri ku mwanya wa kabiri mu makipe yambara neza hano mu Rwanda. Ikipe rero yaje ku mwanya wa mbere, ikipe yaje ku mwanya wa mbere ubwo ushobora kwibaza uti ni iyihe? Ntekereza ko benshi barayitegereje, benshi bategereje kumenya bati iyo kipe basanze yambaye neza mu Rwanda ni iyihe? Ikipe ya mbere rero ni ikipe ya Rayon Sport. Twasanze ariyo kipe yambara neza mu Rwanda kubera iki? Ni ikipe imaze sezo 3 cyangwa se imyaka 3 yambara imyenda y'uruganda ruzwi, iyo myenda iyihindura ikaba ikipe igira imyenda yambara yakiriye umukino n'imyenda yambara hanze y'umukino, ikintu kitaramenyerwa cyane. Ubwo ni home kits ndetse na away kits. Kandi ni ikipe nyuma yo kubona umuterankunga ruganda rwa Skol ndetse n'ubuyobozi bwayo, uzasanga kenshi ikipe ihinduranya imyenda. Kuri ubu ngubu ikaba yambikwa n'uruganda rwa Erea imyenda myiza y'amabara y'ubururu n'umweru, ni imyenda baheruka no gushyira hanze. Ni ikipe uzasanga buri mukinnyi afite imyenda ye. Bazakubwira ko muri Rayon Sport mbere y'uko shampiyona itangira umukinnyi ahabwa imyambaro yiwe ine azaba afite. Ni ikipe kikwereka ko imyambaro yayo ari ikipe iri smart mu kijyanye n'imyambarire. Uzasanga abakinnyi bamwe bayivuyemo imyenda yaranabaye yabo, baragiye bayiha abakunzi babo, abafana babo. Uzasanga ni ikipe ku kijyanye na kit, kijyanye no kwambara nta kibazo ifite mu kijyanye n'imyambarire. Nimwe mu makipe niyo yonyine reka mbivuge gutyo uzasanga yambaye imyambaro buri mukinnyi hariho izina rye, kandi n'umukinnyi mushya iyo kipe yasinyishije agahita akorerwa imyambaro. Kuri ubu ngubu rero Rayon Sport niyo twasanze ku mwanya wa mbere nk'ikipe yambara neza no mu Rwanda. N'ibyo ureba ukabona bibereye ijisho, uretse ko ibyo abantu batabihurizaho nabwo. Ubururu n'umweru ni ibara uzasanga muri siporo akenshi abantu bavuga ko ari ryiza. Rayon Sport rero niyo kipe twasanze iri ku mwanya wa mbere mu makipe yambara neza hano iwacu mu Rwanda. Nuko nguko urutonde rwifashe, nawe ufite urwaho uko urubona. Uramutse ufite wowe aho tutemeranywa cyangwa se naho twemerana, ushobora kuvuga uti iyi kipe jye numvaga iri kuri uyu mwanya cyangwa iyi mwana yisize. Ibyo byose rero biduhe muri comment hasi cyane mu mwanya yagenewe comment, duhereza comment yawe. Iyi ngiyi rero ni Sport TV.